Imwe mu ntego za dukundane family ni ukurwanya no guhangana n'ingaruka za genocide. Amazi ni imwe mu ntwaro zakoreshejwe mu gutsemba abatutsi ariko akaba n'irimbi ryabo. Impamvu twibukira cyane ku mazi ni uko abo bantu batigeze bashyingurwa kandi na bene bo batajya bagiraho kubibukira. Muri 2010 nibwo dukundane yibutse batwubakira urwibutso kuri Nyabarongo aho akarere ka Ngororero kaganira na Kamuhanga. Nyuma yo kubona ko abishwe bajugunywe mu mazi nta nzibutso bagira, dukundane family itegura igikorwa ngarukamwaka cyo kwibuka abishwe bajugunywe mu mazi, ikanubaka inkuta zanditseho amazina y'inzirakarengane zaburiyemo ubuzima mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi. Aho bahashyiriye rura rwibutso najyaga rwifuza mvuga nti nibura bazahashyira akantu k'agasaraba bajye bamenya ko haguye abantu benshi. Dufata n'umwanya wihariye tukajya kuri rwa rwibutso rwubatse ku cyome rwanditseho amazina makeya twabashije kubona asaga 400 y'abantu bajugunywe muri Nyabarongo, tukabibuka nabo tukabagarura cya cyubahiro abakoze genocide babambuye. Iyo tugiye kuhibukira bituma ba bantu bahaguye basubiza agaciro kandi n'ababo bakababasha kubibuka. Iyo tuhageze turahibukira tukumva ko hagiye. Ku nshuro ya 12 dukundane family ku bufatanye n'akarere ka Nyanza uzifatanya n'abanyarwanda baburiye ababo ku Kanyaru mu Mayaga mu murenge wa Kibirizi ho mu karere ka Nyanza. Akanyaru kadutwaye abantu benshi cyane. Kuva muri 1959 akanyaru katwaraga abantu kuko ubwo intambara 1959 yatangiraga abatutsi batangiye guhunga. Akanyaru kakoreshejwe nk'inzira yambukiranya imipaka, umupaka w'u Rwanda n'u Burundi, abantu bakagenda bahanyura bahungira i Burundi. Akanyaru rero kagiye kabatwara kuko benshi bagiye batabwamo muri ako kanyaru. Tuzahagurukira kuri Saint Famille tariki 5 Gicurasi saa 12 n'igice z'igitondo. Genocide yakorewe abatutsi yatwaye abantu benshi. Abatutsi benshi barapfuye ariko by'umwihariko amazi yatwaye abantu benshi. Iyo twibukira ku mazi biradufasha cyane, turaruhuka. Uru rukuta rero bazadushyiriraho nk'urwibutso tuzatureba amazina yabo tubibuke, natwe twumve dufite agaciro yuko tugiye kubuka abantu bacu. Ku bindi bisobanuro mwahamagara 0788 8 89 20. Duharanire ko amazi ubusanzwe atanga ubuzima atazongera kubutwara ukundi. Twibuke twiyubaka. Nyabarongo warari.